Ikaze mwese abakurikira umuyoboro Rugigana Kiyonga Official. Amahoro y'Imana, ndabashimira kandi abakoze subscribe na share, namwe mugiye kuyikora aka kanya mwumva, aka kanya mukurikiranye iki gitekerezo cyangwa uyu mugani, namwe bazakora share mu bihe bizaza, mbaye mbashimiye. Umunsi umwe imbwa yagiye guhakwa ku ngwe y'ingore. Iyo ngwe yari ifite ibibwana bitatu. Nuko ingwe ibwira imbwa iti, ngiye kuguha umurimo uzajya unkorera, ujye umenyera ibibwana ntibizagire icyo biba uhari. Ninjya guhiga ngiye gushaka ikintunga n'ikigutunga, nawe ujye usigara ku bana ubamenye. Nubona mvuye guhiga ujye unzanira abana mbonse. Buracya ingwe izinduka ijya guhiga, igezeyo iravumbura, yica inyamaswa irayizana. Imbwa ibonye ingwe igeze mu rugo yizanira ibibwana byayo ngo ibyonse. Ingwe isubirayo ntiyabona umuhigo, itahira aho gusa. Imbwa iraburara. Bukeye ingwe isubira guhiga. Imbwa yumvise inzara imaze kuyinoza ijya gushaka amagufa yo kuguguna. Imbwa igenda iyashaka irenga umusozi iratinda, igera ahari amagufa menshi irayahambira, irayatahana. Igiye kubona ibona igufa riragiye rihitana umutwe w'ikibwana kimwe cy'ingwe. Iriruka isanga ikibwana kigisambagurika, iragisonga iragitaba, agahanga irakarya. Aho ingwe itahiye ibwira imbwa ngo nimuzanire abana bonke. Imbwa izana uwa mbere imusubizayo, izana uwa kabiri imusubizayo, igarura wa wundi wa mbere. Ingwe irishima ngo Nyarubwana ayirerera neza, Nyarubwana ayirerera neza. Imbwa ibonye ingwe isubiye guhiga nayo yisubirira kuri ya magufa yayo. Igufa rirataruka rihitana umutwe w'ikindi kibwana, nacyo imbwa iragisonga irakirya. Bitinze ingwe iza gutaha ivuye guhiga, ibwira imbwa iti, nzanira abana bonye. Nuko imbwa ijyana ikibwana cyari gisigaye kironka, kimaze guhaga imbwa irakijyana iragicugusa, kiruka ibyo cyari kimaze ko kunywa, irakizana kuri nyina. Ingwe iracyonsa yibwira ko ari icya kabiri cyonka, kimaze guhaga igisubizayo nanone iragicugusa, iragicurika, iragicugusa, kiruka ibyo cyanyoye byose cyongera gusonza. Agisubizayo bwa gatatu kirongera kironka. Ingwe iti, ngaho jya gusasira abana baryame. Bukeye ingwe ijya guhiga, imaze gutirimuka imbwa ijya ku magufa irayamenagura, igufa rirataruka rigwa mu ijigo mu jisho ry'ikibwana kimwe cyari gisigaye. Iriruka isanga ikibwana cyapfuye, iti nanjye ndapfuye sinkira nyina w'ibi bibwana. Nuko imbwa iriruka irenga imisozi itatu, igeze mu mapfumu iti, nimumpishe, nishe ibyana by'ingwe none nyina irankurikiranye kunyica. Umupfumu ayisha mu mutiba. Ingwe itashye isanga ibyana byayo byose byapfuye. Igiye kureba imbwa isanga yahunze, yigira inama yo kuyikurikira ngo niyibona yiryoze ibyana byayo. Igeze kuri wa mupfumu wahishe imbwa iramubaza iti, nta mbwa inyuze aha yiruka? Umupfumu ati, ntayihari, ariko genda nugera mu rutoke urebe niba ntaho babagiye inka, niba hari amayezi urayihasanga, kuko imbwa zidatana n'amayezi. Ariko ubwo ntacyo mvuze, ube wumvise mutima muke wo mu rutiba. Imbwa yumvise bavuga amayezi, aho kwita kuri ayo marenga umupfumu ayiciriye, irarukira ayo mayezi iti, natanzwe. Iva mu mutiba aho yari yihishe, itera izuru yumva irahumuriwe. Yiruka ijya mu rutoki gushaka aho amayezi y'inka ari. Ikigera mu rutoki isanga ingwe nayo yaharaye. Ingwe yikubita amaso iti, nkaha Ni he wa mbwa we? Ingwe ikikubita amaso iti nkaha ni he wa mbwa we? Iragungira ifata ku gakanu, irayica ihorera ibibwana byayo. Ngaho aho inzigo y'imbwa n'ingwe yaturutse. Mugire amahoro bavandimwe.